Baho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwanya tubagezaho amakuru agezweho akaba hari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa mbere nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda hakaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yavuze ko umuntu washaka guhungabanya ubusugire bw'igihugu uwo byamuhenda na mu karere ka Nyarugenge umuturage arembeye mu bitaro nyuma yo guhutazwa n'ushinzwe irondo ry'umwuga aho ni mu murenge wa Gitega hanze y'u Rwanda turaze kubabwira ko General Cyril Ndayirukiye hakaba ari umwe mu basirikare bakuru bagerageje guhirika ku butegetsi Pierre Nkurunziza wayoboye Burundi yapfiriye muri gereza naho ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika Canada Ubwongereza Ubufaransa ndetse n'ibindi byinshi byemeje gukora iyo bwabaga bugatabara ubuhinde bwugarijwe n'icyorezo cya COVID-19 mu buryo butigeze bubaho na mbere ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Ntwari Trésor ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze reka mbibutse kandi ko aya makuru ari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri YouTube aho hose ni BTN TV Rwanda kuri uyu wa mbere tariki ya 26 mata umwaka wa 2021 umuhango wo gusoza amasomo y'abanyeshuri bagera kuri 721 ababinjiye mu ngabo z'u Rwanda bari ku rwego rw'abofisiye bato nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame hakaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yavuze ko umuntu washaka guhungabanya ubusugire bw'igihugu byamuhenda ahubwo uhereye no ku baturanyi ukajya n'ahandi twifuza umubano mwiza uzakora ibishoboka byose kugira ngo uwo mubano uboneke duhereye ku baturanyi hari amajyepfo hari uburasirazuba hari uburengerazuba ndetse n'amajyaruguru ariko icyo twubakira ubwo bushobozi ni ukugira ngo nyine u Rwanda rugire umutekano ndetse uwo mutekano tuwubakireho dutere imbere ariko noneho no kugira ngo byumvikane ko icyo gihe iterabwoba ryatuzaho twahangana naryo uko bikwiye ahubwo ni ukwirinda icyaduhungabanya ndetse bikanumvikana ko washaka guhungabanya umutekano wacu ubusugire bw'igihugu cyacu bitamugendera neza wako bihenze cyane byamuhenda yamusaba ikiguzi atari yatekereje naho ibyacu bigarukira kukubaka ingufu ukongeraho noneho ahubwo no kugira ngo tube twafasha mu buryo bwo kubaka umutekano ahandi igihe twifashishijwe amakuru twabateguriye mu nyemere tuyakomereze mu ntara y'amajyepfo aho mu rwibutso rushyinguwemo imibiri y'abazize jenoside yakorewe abatutsi mwaka w'1994 mu Rwanda aha ni mu karere ka Ruhango hashyinguwe imibiri ijana y'abatutsi bazize iyi jenoside yakorewe abatutsi mwaka w'1994
naho abarokotse bo muri aka karere ka Ruhango basabye abagifite imitima inangiye gutanga amakuru maze ngo ababo bataraboneka bakabasha gushyingurwa mu cyubahiro. Iyi nkuru ku buryo burambuye turayikomeza na mugenzi wacu Mahoro Samson. Mu gihe mu Rwanda ndetse n'isi yose hagikomeje iminsi ijana iyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Kuri iki cyumweru tariki ya 25 mata 2021, ubwo mu karere ka Ruhango bibukaga ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi, mu rwibutso rwa Jenoside rw'akarere ka Ruhango hashyinguye mu cyubahiro imibiri ijana y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Iyi mibiri irimo igera kuri 20 iherutse kuboneka mu cyobo kiri mu bitaro bya Gitwe. Nkuru nziza Jean Marutin mu mujyi wa Kigali uri kuvuka mu karere ka Ruhango uhagarariye imiryango yashyinguye ababo mu cyubahiro kuri uyu munsi yabwiye BTN TV ngo kuba hari imibiri kiboneka nyuma y'imyaka irenga 27 ari ikibazo kandi bigaragara ko hari abakinangiye imitima. Akavuga ko ngo birushaho gushengura abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, aho ahera asaba abafite amakuru kuyatanga yaha ababo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi baherereye kuyatanga maze bagashyingurwa mu cyubahiro. Bashyinguye imibiri ijana uko mwabyumvise uko twagiye tubivuga. Iyo mibiri ijana harimo imibiri 68 yari isanzwe ishyinguye mu mva, ariko dushaka kubashyira mu rwibutso ko hari aho bari bashyinguwe ntabwo hari heza. Twashatse kubaha agaciro kabo nabo tubazana hano muri uru rwibutso rwiza nk'uko mwabonye. Barababaye kubera abantu bacu bishwe bazize uko bavutse, ariko nanone birushaho kubabaza abantu iyo batazi abantu babaho baje ubu. Buri gihe rero turabisaba nk'uko rero ubimbaza. Icyo duhora dusaba ni uko abantu baduha amakuru, ariko nanone igishimishije ni uko buri mwaka ubona hari amakuru agenda amenyekana. Ntekereza ko bizageza aho noneho bikubutse, ariko ntabwo bigenda ku muvuduko twifuza twebwe. Ubundi twifuza ko amakuru twayamenya abantu bacu aho bari tukamenya aho bari tukahabavana tukabashyira mu cyubahiro. Ni ikibazo rero dufite, ariko nanone ntitwabira kwishimira ko buri mwaka hari amakuru tugenda tugira gute tumenya nabo tukabazana. Ariko rero umuvuduko ntabwo tuwishimiye kuko nabikubwira nk'ibutso hano harafunguye abantu bashobora kuza bagasura ababo bakarira bakabaha ururabyo barangiza bagataha. Ni ukuvuga ngo guhera uno munsi kugeza nimugoroba kugeza ejo abo bose bashobora kugira gute bakaza bakabikora, ndetse n'indi minsi bashobora kuza gusura ababo hano. Ariko nanone bagomba kubyumva nyine turi mu bikomeye, tugomba nyine no gukomera. Mugabo Selemani ni umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi utuye mu karere ka Ruhango, yabwiye BTN TV ko ingengabitekerezo ya Jenoside yatangiye kubibwa mu mashuri bakiri bato cyane. Akomeza avuga ko ngo mu by'ukuri ishyinguye iwabo uba wishimye, ngo ariko igihe cyose utaramushyingura uba wumva ko ngo umunsi umwe uzaba ugenda mu gahuru. Batotezwaga kubera ko burya mu itegurwa rya Jenoside hagenda hagira ibice, haba muri ibi bice byo kubanza kwambura umuntu no kumwumvisha ko ntacyo ari cyo, ndetse no kubyumvisha abazayikora kugira ngo ejo nibigere igihe cyo kumwica nta nica umuntu yatishe umuntu. Ni muri ubwo buryo rero byakorwaga guhera mu mashuri y'ibanze, aho abana bahagurukaga buri gitondo uko bagiye kwiga babarwa Abatutsi, Abahutu, muhaguruka Abahutu, muhaguruke batanzwe, ndetse n'abagiye bayobora aka karere nk'uko nigeze kubivuga mu mateka usanga baragize uruhare mu iyigishwa ry'ayo mateka. Kuba ufashe nka komine Kivuma yayobowe na Sekabwana Vasimburwa na Bugira Shebuja, ni umuntu wagize uruhare runini. Ugiye hakurya za muramuka asanga mpamo nabo wajya by'Imana niyo ndiri ya Parimehutu. Ntabwo rero ari bitangaje kuba abantu bahisha amakuru, ni muri rwa rwego rw'uburyo bwo gukomeza kubabaza abacitse ku icumu no gukomeza kandi uburyo bwo guhakana ko nta Jenoside yabaye. Kuko uko bahisha iyo mibiri niko bagenda bavuga ko leta ibeshya imibare kubera ko myinshi itabonetse. Ntabwo rero ari igitangaza, gusa icyo twabasaba nuko Mukaruberwa Jeanne d'Arc ni perezida wibuka mu karere ka Ruhango, yabwiye BTN TV ko ngo mu gihe Jenoside yakorerwaga Abatutsi mu Rwanda yakorwaga Abatutsi bari batuye ku mayaga bari benshi, ndetse ngo bagerageje kwirwanaho, ariko kuko ngo ubuyobozi bwariho bwifashishije
mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV amakuru ari kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda mu karere ka Nyarugenge umuturage arembeye mu bitaro nyuma yo guhutazwa n'ushinzwe irondo ry'umwuga mu murenge wa Gitega aho ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gitega buvuga ko ngo bari mu kazi ntacyo bangije ni mu gihe nyamara abaturage bo bavuga ko ibi byakorewe uyu muturage ari akarengane gakomeye Kevin Christian hafatanyije na Reminga Nziza baduteguriye inkuru ku buryo burambuye Ibi byabereye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Gitega umujyi wa Kigali aho ku munsi wejo umwe mu bashinzwe umutekano w'isuku yasunitse mu mwobo umubyeyi wari urimo guhaha ibi bikaba byarababaje bamwe mu baturage babonye imyitwarire yabo abanyerondo nuko mu magambo yabo babitangarije BTN TV Vegeshe ko sibyo uri umugabo uhaye umugore amafaranga agiye guha si umuzungu zaye sibyo nkawe yakagiye kuzana ibirayi sibyo uhuye iki n'umunyeroni arabe kwaca gushinze kuri umuzungu zaye sibyo naho ahaye abonye ahaye baramwebukora ncabo bahaye barabirukake nawe wagiye guha ntuzi iyo biva niyo bita umuntu akwirukanseho sibyo umwana ari mu rwara ategereje sibyo ategereje ko agiye kurya sibyo n'umugabo ategereje ko agiye kujya kuko yahaye amafaranga umugore sibyo sugo kuki basi nk'uwo mukozi wa leta sibyo atavuga atereka nshishema cyane mbanze ndebe surana umuzungu zaye uriya ni umugore menye gushishoza ahubwo ngukiza no guhubukana bose sibyo niwo mwanzuro se bwafashe Oya bene karenganye birababaje. Basi bakabakize bakabaza ati mberetse wagiye mu rugo uri umuzungu zaye ukabaza basi n'icyakora. Ese twese abagore tubohereza guhaha wabyigwa n'iki niba ari umuzungu zaye cyangwa gutwara igikapu gucya nicyo cyatuma uhubukana umugore se? Ye nitwa mukazi ga masoranje nkaba ndi umuzungu zaye muri Nyabugogo. Ubwo twazunguzaga tumaje kuzunguza tubona abadufata turiruka noneho hasigara umuntu waduhahiraga umuntu watwirukankanaga ahise afata wa muntu aramugobotora amuhanura munsi y'umukingo mudamu ahita avunika birababaje pe kuba atarafashe umuzunguzayi agafata umuntu wari urimo kwihahira akamujugunya munsi y'umukingo umuzunguzayi umujinya yagize ni ko umuzunguzayi yaramucitse baje gufata abazunguzayi barabacika noneho umu mama yari afite umufuka urimo ibijumba arangije aho abazunguzayi bari babambuye amasogisi ibinyomoro babijyanye abambaye civile barangije bafata nyine uwo mu mama wigenderaga yateretse umufuka hasi yagize ubwoba nyine agize ubwoba agiye kwirukanka bahita bamufata bamuhirika munsi y'umukingo baterura bya bijumba bye ibindi birameneka bimwe barabijyana nyine babiteranyiriza hamwe barabijyana ntabwo bari bari kumwe na Daso yari yambaye imyenda y'ubururu ari kumwe na Sevira byiri babirukankana no mu kwirukankana yageze arahita amufata amufashe aramwishikamije arasa nk'uhirika nyine ariko ntabwo ashobora kuba yasikwenda ari umukingo muremure ariko birazwi ko ari umukingo muremure ahita ahubukamo hasi noneho bagomba bitagura ibintu barirukira tabati ntabwo bishoboka ni muze murebe ukuntu ibintu bimeze cyangwa se mu gice mukora nk'abantu mukoze ibi ngibi ubwo ntabwo abyitayeho ariko uko yari ashatse kwiruka inkeragutabara zimwe zibafata nyine abanyeye amarere yo gufata nk'umukingo metero eshatu ziranga n'uwo wabonye ukuntu ureshya ugafata umutage ukamuruhamo ni ikibazo gikomeye cyane kuko birazwi si ubwa mbere havutse nk'umuntu wari ugiye gukamo hari hasi birazwi ko hagisita irenze aba baturage bakomeza banenga imyitwarire y'aba banyerondo bagaheraho basaba ubuyobozi kuba bwabafasha bakaba bava muri uyu muhanda by'umwihariko muri ubu bucuruzi butemewe dore ko ari kenshi bakunze kumvikana twabyakiriye nabi cyane kuko byatubabaje tubanye nabi nabo nyine kuko baza bakadufata bakatwambika n'ubusa turi ababyeyi imyenda tukayikura bakayidukuramo amabera kanama uri umubyeyi ubwo sibyo wowe urumva wabishyigiye batujyana igikondo bakaduharura nyine tukamera nk'imfungwa nyine bakatujyana n'igitagata tukaza twarabaye nk'imbobo nyine
bazaduhe igishoro gitubutse baduhe n'isoko tujye mubonye igishoro yee nese ko tuzunguza bitanu bibiri iyo bayakwambuye nyine ubwo uragenda inzarika kwicuka aba bana bajya no gusabiriza kandi nabwo bagufa n'abana ntibige wabuzayo bishyurira ishuri ngo se urumva bishyigikira uzamukunda anatari n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega ku murongo wa telefone avuga na BTN TV yavuze ko ibyakozwe n'aba banyerondo ari ukuri kuko bari bari mu kazi ibyo atavugaho rumwe n'aba baturage ngo kuko ibyakozwe bo babibonamo nko kubahoho Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Waruzi kwa watumiza smartphone ya gahibuzo Muri Tekno Yes Phone Tukai kujeza hiwawe Hamagara 0788 23 15 Utumizi yawe Tui kujeza umukanya nhako guhumja Ndavuga Come on 16 Come on 16S Na Come on 16 Premier Ichesha mafoto Kupuka megapixel Minokutana tunenye Ifata mafidyo mburujo mjezgo Kupuka slow motion Ikajirubumi kuka mashika Ijana na makumyabiri numunani yose Nizindi nyishi Tukushira mati frisi Na aplikasyo zose Ifashishi kwi mashini ya bujerewe Tukana kuha garanti ya mezi 13 Ukuse wese Tumuha internete yunu Nizindi mano zitando kanye Wana dusanga mumujiru kwa gati Hafi ya City Plaza Ahamanitsi gitelefone cha rutura Kanditseho Yes Phone Na Nyabugogo mumashira hamwe Hafi ya MTN Center na Airtel Center Ese waba urimo gushakisha akazi Nawe waba wararambiwe ubushomeri Ese uribaza aho wahera ushaka akazi Dore igisubizo Ni job invite Jya kuri internet wandike www.jobinvite.com Urahasanga utuzi twinshi cyane tugutegereje maze nawe ubone amahirwe yo kubona akazi Muri job invite duhuza abakoresha n'abakozi Wizarira kuko akazi kose kagira itariki ntarengwa yo kugasaba Igihe cy'amahirwe yawe ni iki Jya kuri www.jobinvite.com Kuminji wisobanuro, wahamagana 0788 524 36 36 cyangwa 073 391 96 68 Job Invite Inzira yizewe, iganisha ku iterambere Ikaze makuru havugwa hanze y'u Rwanda na makuru tujye guhera mu gihugu cy'u Burundi General Cyril Ndayirukiye akaba ari umwe mu basirikare bakuru bagerageje guhirika ku butegetsi Pierre Nkurunziza wayoboye u Burundi yapfiriye muri gereza uyu wari umusirikare ukomeye mu Burundi akaba hari n'umwe mu bigeze gukorera ku deta Perezida Pierre Nkurunziza mu mwaka wa 2015 yapfuye kuri uyu wa gatandatu tariki ya 24 mata umwaka wa 2021 mu masaha y'umugoroba Major General Cyril Ndayirukiye yapfuye urupfu rutunguranye aho yarafungiye muri gereza gusa urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa cyangwa igisirikare cyakiriye igihugu ntibatangaje icyo yaba yarazize General Ndayirukiye yari ministri w'ingabo ku butegetsi bwa Perezida Pierre Nkurunziza ndetse hafatwa nk'umuntu wa kabiri ukomeye mu bari ku rugamba mu mugambi wo guhirika ubutegetsi bwe akurikiye General Niyombare Godfrey Mwaka wa 2016 urukiko rwakatiye Ndayirukiye igihano cyo gufungwa burundu nyuma yo kumuhamya icyaha cyo gushaka guhirika ubutegetsi ubu akaba yarari gukora iki gihano
muri Gicurasi umwaka wa 2015 ubwo Pierre Nkurunziza wari perezida w'u Burundi yari Dar es Salaam muri Tanzania agiye mu nama y'abakuru b'ibihugu byo mu karere nibwo General Niyombare Godfrey yatangaje ko bamuhiritse ku butegetsi. Ibiro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko iyo kudeta hatariyo ndetse nyuma y'igihe gito Perezida Pierre Nkurunziza isagaruka i Burundi yakirwa nka perezida ndetse akomeza kuyobora haza no gutsinda amatora muri manda ya gatatu ariko yaje kwitaba Imana hamaze gutorwa perezida Evariste Ndayishimiye uyobora iki gihugu kuri ubu. Muyandi makuru havugwa hanze y'u Rwanda, Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson ari ku gitutu cyo kuba yakwegura nyuma y'inkuru Daily Mail yatangaje ko yavuze ko atakwemera gushyira indi gahunda yaguma mu rugo mu gihugu uko byamera kose. Daily Mail iheruka gutangaza ko Boris Johnson yavuze ko ngo aho gushyiraho indi guma mu rugo yakwemera hakabona abantu bagera ku ruvunga nzoka bateranye ariko ntiyasobanura uwayihaye ayo makuru. Kuri ya 26 mata umwaka wa 2021 Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson yabajijwe niba yarabivuze kuko habihakana yivuye inyuma hagira ati oya gusa bamwe mu babonye iyo nkuru ariko ntibitaye kubyo kuba yaba yabihakanye ahubwo bavuze ko hagiye gukorwa iperereza kandi nibigaragara ko yabivuze koko agomba guhita yegura kuko ayo magambo adakwiye. Umuyobozi w'ishyaka rya CNP ritavuga rumwe n'ibya Boris Johnson akaba n'umudepite mu nteko ishinga amategeko y'icyo gihugu Ian Blackford yagize ati haya magambo arababaje cyane niba ari kuri Boris Johnson agomba kwegura ati minisitiri w'intebe agomba kuza imbere y'inteko ishinga amategeko akagira icyo abivugaho ndetse akanabibazwaho. Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson yakunze kunengwa uburyo yitwaye mu bihe byo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 iki kimaze guhitana barenga 127,000 mu gihugu cye. Ibyo kandi byahuriranye n'ibihe bitoroshye byo gukura Ubwongereza mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi ndetse no gutandukana n'uwahoze ari umujyanama we Dominic Mackenzie Cummings. Majinga ya Ubwongereza buri ku mwanya wa 7 mu bihugu byugarijwe na coronavirus cyane bitewe n'ubwoko bushya bwanahagaragaye bwandura ku muvuduko urenze ubusanzwe ndetse kuri ubu habarenga 4,400,000 muri icyo gihugu bamaze kwandura coronavirus. Turacyari mu makuru havugwa hanze y'u Rwanda ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Ubwongereza, Ubufaransa ndetse n'ibindi byinshi byiyemeje gukora iyo bwabaga bugatabara Ubuhinde bwugarijwe n'icyorezo cya COVID-19 mu buryo butigeze bubaho na mbere. Kuva ku itariki ya 15 mata umwaka wa 2021 Ubuhinde bwabaruraga abantu barenga 200,000 banduye COVID-19 buri munsi ndetse habarenga 346,000 ku munsi w'ejo hashize ari nawo mubare munini w'abantu banduye COVID-19 wanditswe mu munsi umwe gusa. Bitewe n'ubu bwinshi budasanzwe bw'abantu bari kugana ibitaro byo mu Buhinde, kuri ubu ibyinshi byamaze gushirirwa na oxygen isanzwe ari ingenzi cyane mu buvuzi bw'abarwayi ba COVID-19, ku buryo abantu barenga 30 bamaze kwitaba Imana kubera kubura oxygen. Abarenga 195,000 bamaze kwitaba Imana bazize COVID-19 muri iki gihugu cy'Ubuhinde, ariko bivugwa ko uyu mubare ari muto cyane kuko hari benshi batabaruwe bitewe n'uko bageze kwa muganga bagasanga ibitanda byashize bikaba ngombwa ko basubizwa mu ngo zabo abenshi bakanapfirayo. Indi mpamvu nuko abaturage benshi bari mu cyaro batabona uburyo bwo kujya kwivuza ndetse n'abababonye bakabura ibikoresho bishobora kubapima bityo bakwicukwa n'ibimenyetso bimeze nk'ibya COVID-19 ariko ntibabarurwe nk'abishwe nayo. Uretse ibyo kandi mu Buhinde habonetse ubwoko bushya bwa coronavirus bwagaragaye bwa mbere mu Bwongereza ndetse na Afrika y'Epfo kandi bwamaze kwemezwa nk'ubufite ubushobozi bwo kwanduza abantu COVID-19 ku kigero kiri hejuru ya 60% ugereranyije n'ubwoko busanzwe bwagaragaye bwa mbere mu gihugu cy'Ubushinwa. Mu Buhinde naho ubwabo hari ubundi bwoko bushya bwa COVID-19 bumaze kuvumburwa nubwo abashakashatsi bakigenzura ubushobozi bwabwo bwo kwanduza ndetse no gukwirakwira ugereranyije n'ubundi bwamaze gukorwaho ubushakashatsi, gusa hari impungenge z'uko bufite ubukana burenze ubw'ubundi bumaze kuvumburwa kugeza ubu. Mbere yuko COVID-19 yogoza iki gihugu cy'Ubuhinde bwari mu bihugu biri kugira uruhare mu gukwirakwiza inkingo ndetse n'ibindi bikoresho byo kwirinda icyorezo cya COVID-19,
ndetse kandi yakambibutse ku Rwanda hari kimwe mu bihugu byungukiye muri izi gahunda z'ubuhinde zo gutanga inkingo. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Ntwari Trezor wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutsa ko ku isaha y'isatatu hari amakuru ku buryo burambuye, ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Imana ikomeze ibarinde.